ya Yesu ari ku ngoma. Umva uko Uwiteka yavuganye nanjye, umva uko marayika umwami Imana yasuye akavugana nanjye. Haleluya, haleluya. Umwami Imana wavuganaga nanjye yambwiye ngo mbwire abakristo bo mu ishengero Pentekoste Kiremba cyangwa se by'Ikiremba ofu Kiremba. Marayika yambwiye ngo mbabwire ngo agiye kubimikira umwungeri, akuye abantu bari gukina mu rusengero ibintu bisa no gushakisha koko nta mwuka wera abungeri bafite wo kurobanura ugomba kubandanya ibikorwa n'ishengero. Marayika yambwiye ngo nabahaye igihe gihagije cyo kugira ngo bakora ibintu, ariko byarabananiye, no kuganduka byaranze, no guterana byaranze, ngo kandi Imana yabahaye byose ababungeri ngo babe bakimika hagiye undi wasimbura umuhisi muri Kiremba. Ariko uwa kabiri baramucinyije, bamutaramura bakoresheje amajambo mabi, bamutaramura bakoresheje Imana yambwiye ngo uyu mwungeri wa kabiri iramuzi, igiye kumugirira neza, igiye kumutabara, igiye kumukura ahari. Ntabwo marayika yambwiye ngo niwe ugiye kwimika, ni nawe ugiye kurobanura imushyire kuyobora cyangwa kurongora iyi shengero ya misiyoni ya Kiremba. Oya, jye marayika yambwiye ngo mbahaye umwungeri muzima, kandi ninjye umutoranyije, ni nanjye umwimitse. Uzabyitambika no gupfa azapfa, uzabyitambika no gupfa azapfa. Marayika yambwiye ngo abantu, yambwiye ngo reba hariya ku ruhimbi, abantu bari gukina imikino ku ruhimbi y'amakarita, umwe avuga ngo ni njyewe, reka ce bugufi ni njye bazimika, reka ce bugufi ni njye bagiye gushyiraho, reka ce bugufi ni njye bagiye kwimika kuyobora iyi shengero Eglise misiyoni ya Kiremba. Undi aravuga ngo nisaba leta ni njye izimika. Mwese nta n'umwe uzahayobora. Marayika azanye ugomba kuhayobora, kandi akahayobora nk'uko umuhisi yayoboraga, kandi akayobora yungura Uwiteka umwami Imana. Marayika yambwiye ngo ntabwo azemera ko Pentekoste Kiremba iyoborwa n'umubiri, kandi ntazemera ko iyoborwa n'inyungu n'indongo z'abantu batanze ibiturire ngo bahayobore. Oya, n'ibiturire biri gutangwa, marayika yabimbwiye, ndetse n'abandi bari kujya bagenda bavuga ngo ni njyewe, ni njyewe, ni njyewe, basaba na leta, abantu b'abashikiranganji ko uzashyigikire ndebe ko ari njye wayobora misiyoni ya Kiremba. Oya, ntibizakunda, ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka, ntabwo bizakunda. Marayika arambwira ngo aba bantu bose, yambwiye ngo ntabwo mu murimo wanjye habaho amatora no kwiyamamaza kugira ngo hazabone kuyobora. Marayika yambwiye ngo nje nzarobanura nk'uko narobanuye Dawidi, mbari njye ubaha umwungeri wo kuyobora misiyoni ya Kiremba, kandi vuba bidatinze. Mbiremye nonaha, Kiremba igiye kubona umwungeri. Uwiteka ahagurutse n'amaboko ye, Uwiteka ahagurutse n'akanwa ke, Uwiteka ahagurutse n'intambwe ze, Uwiteka ahagurutse n'amafaranga ye, Uwiteka ahagurutse n'icyubahiro cye, Uwiteka ahagurutse n'amashuri ye, Uwiteka ahagurutse mu cyubahiro cye, Uwiteka ahagurutse mu ngabo nto n'inini, Uwiteka ahagurutse ku manywa, Uwiteka ahagurutse nijoro, kurobanura umwungeri ugomba kuyobora misiyoni ya Kiremba. Uwiteka ahagurutse gushyiraho iteka n'itegeko ntakuka kandi ntanyeganyezwa rigomba gushyiraho umwungeri ugomba kuyobora misiyoni ya Kiremba. Wowe unkurikiye unyumva ubu butumwa n'ubwawe, tubusengere, tubwizere, tumwizigire. Ninateturuye, ntatetereza, ni igiti cy'inganzamarumbo, ni isambu itarumba, ni ubwugamo bw'umugaru. Abantu binjiye mu gikorwa cye baragitobatoba nyuma y'uko umuhisi acikanye, ndetse no guca no kuganduka bikananirana, ndetse no kugira ngo barobanuze uwundi amavuta ya Mwuka Wera bikananirana. Marayika yambwiye ngo ndihagurukiye gushyiraho umwungeri ugomba gutwara misiyoni ya Kiremba. Mbwira abakristo bo muri Kiremba, ndetse n'ububwiriza bwose bwabyawe
na misiyoni ya Kiremba muhawe umubyeyi. Mwuka wera arabimikiye, mwuka wera arabarobanuriye, mwuka wera abashyiriyeho agakura, mwuka wera abashyiriyeho inkuru nziza, mwuka wera abashyiriyeho ibyo mutari mwiziga mutari mwiteze. Ngibi biraje mugiye kubibonesha amaso. Kandi marayika yambwiye ngo narababaye ubwo umukozi wanjye umugaragu wanjye namucyuraga, nabashyize ku munzani ngo ndebe koko ko nabo bari abantu bo kunkorera no kugira ngo bashyigikire umurimo nk'uko ari byo barahiriye. Ariko jame marayika yabagaye abungeri bose bakoranye n'uyu mushyitsi, abungeri mwanganyaga amatitire, yabagaye koko mutageze ikirenge muke cyangwa ngo mushyigikire iby'umwuka byari aho byari bigeze muri misiyoni ya Kiremba, iby'umubiri aho byari bigeze muri misiyoni ya Kiremba, byose byahise bihagarariraho. Abakristo bari bari kwiyongera mu gukizwa mu ntara nk'iriya, byahise bihagarariraho, bigenda bitibuka bitibuka bitibuka. Marayika araje, abantu b'Ikiremba, marayika araje arabimikiye, kandi arabimikiye, kandi abashyiriyeho, kandi arabaremeye, kandi abahaye ibyiza, kandi abahaye ibituma muhanura, kandi abahaye ibituma mutivanga na Sazari, kandi abahaye ibituma mugira iby'impembo cyane. Kandi misiyoni ya Kiremba izaguka, izaguka. Turagushimiye mwami Yesu, dufitiye icyizere ijambo ryawe wavuze kuri Pentekoste Kiremba, ko iri jambo ritanditswe na siyanse muri wino, ahubwo ni umwuka w'Imana warivuze ku ishengero yawe. Tugufitiye icyizere ko uyu mushumba wagaragaje ugiye kumwimika. Dufite icyizere mwami Yesu, ibyo wavuze warabisohoje, n'ibindi uvuze nizeye ntashidikanye ko ugiye kubisohoza. Ishengero yawe barayigwanyije, ishengero ryawe bararikubita, ishengero ryawe rizamo ruswa, ishengero ryawe rizamo imikino y'amakarita, ishengero ryawe barihindura akabumbu, ariko uko wariri kera n'uyu munsi ni kukiri. Abakristo bo muri Kiremba Imwaro, izina ryawe rihabwe icyubahiro, ndetse by'umwihariko Pentekoste yose mu gihugu cy'u Burundi. Kude shapo ko ari wowe Mana ya Isiraheli, ku manywa na nijoro ko ari wowe ugira icyo urema, wavuga ugasohoza, wasezeranye ugasohoza. Betekeshezererebo, ndagushimiye ko hari ukuboko kwawe ugiye kurambura, ko wihagurukiye, kandi ko ugiye gukora umurimo wawe Imwaro, kandi ukoze umurimo wawe muri Pentekoste Kiremba. Ngarutse ku butumwa nahawe kuri igishengero, bene data badukurikiye, bene data dusangiye ukwizera, bene data turi kumwe muri Pentekoste of di Kiremba. Nta handi ndi bujye, nahangiye kujya niho nabonye message. Mbabwiza ukuri, ngira ngo ntarajya hanze y'igihugu, nge nateraniraga ku Musaga igihe kitari gitoya, mukinanira muri Pentekoste yaho. Ndabashuhuje abadukurikiye muri Pentekoste ya Kinanira de, abari mu Buyenzi muri Pentekoste yaho, abari hano ku Nahangwa, abari mu Nyakabiga n'ahandi hatandukanye twabashije gukorera umurimo w'Imana. Uyu munsi wa none rero ndagaruka ku butumwa Uwiteka yampaye muri Pentekoste ya Kiremba. Kariko nkira ndabashyiriramo akavideo kagaragaza ko umurimo w'Imana hano ukwiye gusengerwa ku rwego ruri hejuru cyane. Uwiteka nashimwe cyane, Uwiteka nahabwe icyubahiro. Ndagaruka rero Pentekoste Kiremba, Imana yambwiye ko igiye kubaha umushumba. Ntabwo tugendeye ku makuru ahari, ntabwo tugendeye ku byo twumva ku mbuga nkoranyambaga, ntabwo tugendeye ku bintu tubona kuri social media, ntabwo tubona ku bintu by'amasanamu mu buryo butandukanye mu ma WhatsApp n'ahandi. Oya, mu magurupe atandukanye. Oya, turagendera mu mahame n'amarangamutima y'ijambo ry'Uwiteka yaduhaye. Imana yavuganye nanjye ngo mbwire abakristo cyangwa se abapentekoste b'Ikiremba ko Imana ibahaye umushumba, cyangwa Imana ibahaye umwungeri, kandi Imana ibarobanuriye umwungeri uzabayobora,
akakora mu ngata, agakorera mu ngata uyu mutama washaje, uyu muhisi pasiteri revera, ngira ngo ni uyu mutama yayoboye iyi shengero y'Ikiremba, ayiyobora mu buryo twamushimira, n'abo bafatikanyije, abateye inkunga. Ariko nyuma y'aho yitabye Imana, ndi ku nkiko, nyuma y'aho yitabye Imana, nyuma y'aho apfiriye, abadayimoni babaye nk'abinjira mu ishengero baratobatoba, koko jye marayika yanyerekaga abantu bari gukina amakarita mu rusengero. Uko niko kuri nagiye kubona mbona ndyamye, nta nubwo nari ndi gusenga, nari ndyamye mbona iriya eglise uko ingana kuri uko yubatse kuriya, mbona abantu bari gukina amakarita mu rusengero, kandi mbona bicaye kuri karutari. Ntabwo ndinjira muri Pentekoste ya Kiremba mo imbere, ariko nigeze njya Karusi, imodoka idupfiraho tuyiraza mu ishengero mo imbere. Ngira ngo twahise tubona indi depanaje Imana yari yiduhaye, tubona indi tukomeza urugendo. Uko niko nahageze, ariko eglise yari ihari. Marayika wanyerekaga anyereka abantu bari gukina umukino w'amakarita kuri karutari, cyangwa se ku ruhimbi, cyangwa se kuri aritari. Reka mbivuge uko mu rurimi rw'unkurikiye wese abasha kuza kubyumva. Mbona abantu bari gukina dame. Dame ni imikino twebwe nk'abakristo ubundi Imana itatwemerera, ari amakarita, ari dame, ari igisoro, ari ikibuguzo. Iyi mikino yose isa, Bibiliya iravuga ngo mwirinde isoko ry'imburamumaro. Ngira ngo naho ngaho ijambo ry'Imana ribivugaho. Iriya ni imikino iri mu isoko ry'imburamumaro. Noneho mbona marayika rero anyeretse abantu bari gukinira amakarita ku ruhimbi, anyeretse abandi bari gukinira dame ku ruhimbi, anyeretse abandi bari gukinira igisoro cyangwa se urubugu ku ruhimbi, anyereka abandi bari gukinira ibyo nakita beyari ku ruhimbi, kandi nkabona n'abashumba bambaye amakositimu. Hejuru y'uku nambaye mbona abantu bambaye neza bicaye ku ruhimbi bari gukina urubugu, dame, amakarita n'ibyo n'ibisoro n'ibindi. Marayika arambwira ngo ikizira cyinjiye ahera muri iyi Pentekoste y'Imana Ikiremba Bururi. Ngira ngo rero munyihanganire ninza kuvuga mo hano, abakristo munyumvege, urusengero marayika yanzaniye nabonye nirwo ndi bushyire ku ifoto. Hari igihe naza kubishyiraho nkabivangavanga, ntabwo hari ariho mvuka, siho ntuye, nta nubwo uko bahindagura amakomine cyangwa se ibi byose si byo nkurikira, ariko genda akurikira ubuhanuzi. Hari igihe rero navuga akaza kumbwira uti ntabwo ariho cyangwa se ibyo. Genda avuga ihishurirwa cyangwa se iyerekwa, cyangwa se marayika wasuye ubutumwa yampaye, nibwo ngiye kugutangariza wowe udukurikiye, bize kukorohera kubwumva rero mu buryo natwe bitatugoye. Ariko ndavuga Ikiremba, reka mvuge eglise Kiremba, niho biza kunyorohera, ntagiye mu maprovince, ntagiye mu makomine, ntagiye mu maserire cyangwa se n'ibindi n'ibindi. Ibyo bya Sazari reka tubireke, reka tujye muri misiyoni ya Kiremba. Marayika mbona ari kumbwira ngo abayobozi, abajejwe shengero, abantu basanzwe ari abo kurwanirira eglise, abantu basanzwe ari abo guhagararira eglise mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri, bameze nk'abantu bari gukina imikino. Nibyo ndi gusobanura iby'urubugu, ibya dame, iby'amakarita, cyangwa se iyo mikino nabonaga abantu bari gukina kuri karutari. Marayika arambwira ngo biriya byose bari gukina, bamwe bari gukina ko leta yabashyigikira bakayobora Pentekoste Kiremba, abandi bagakina ko habaho ibiturire bagahabwa kuhatwara cyangwa kuhayobora, abandi bagakina dame bisunze bagaragaza ko Imana yabaha kuyobora hariya hantu bitwaje amoko cyangwa ibindi bintu. Imana irambwira ngo hari umushumba wari wungirije muri Pentekoste Kiremba,
hari umushumba wari wungirije, Imana yanzaniye ifoto, umutama mwiza utabyibushye, umutama mwiza utagaragaramo ibintu by'amanyama. Marayika arambwira ngo dore uyu baramutabatabye nk'uko isuri cyangwa se amazi amanukana ibintu byinshi akabitaba hasi. Imana irambwira ngo bagiye kumuhamba ahantu, koko yabaye nk'umuntu uba samuragwa, kandi koko yakabaye ari samuragwa, yabaye ari umuntu wagendanye na Revera Pasitoro Umuhisi, umwungeri mukuru w'ishengero rya Pentekoste. Noneho abantu baramurwanya, barabirwanya, bamuhigamisha inyuma. Afite abanzi benshi kandi b'abashumba. Ikintu cyanteye agahinda cyambabaje mu nzozi nuko Marayika yambwiye ngo ese abashumba ko mwigisha abakristo ko baba umwe, ariko mwe mutari umwe, mwigisha iki? Ko mubwira abakristo ngo ni mube umwe, ariko mwebwe mutari umwe, mwigisha iki? Abashumba bafite strategy yo kubwira abakristo ngo ni mube umwe, mutuyoboke, muture amashikanwa, ikigira cumi n'ibindi, ariko hagati y'abashumba nta rukundo ruhari. Ndabizi uri bwantera amabuye, ndabizi uri bwanyange, ariko hagati y'abashumba mbiseguyeho bashumba, barevera, pasitoro, rwose ba bishop, beskopi, ntumwa z'Imana. Imana yambwiye ngo hagati yanyu nta rukundo ruhari, muraryajyana, murabeshyana, murahendana. Umwuka w'Imana yambwiye ngo kubera iki bigisha urukundo ko abakristo baba umwe, bigishe korari ko zikundana, bigishe ko umukristo waturutse muri iyi komine n'uwaturutse muri iyi komine, waturutse aha n'undi waturutse aha, umukuru, umutoya, umutamu, umutamakazi, umwigeme, ugwaruka, ni mube umwe, niko Bibiliya ibategeka. Kuki mwebwe mudakundana? Kuki mwebwe mutaba umwe? Urukundo mwigisha mwe mudafite hagati yanyu. Nirwo rukundo rero Marayika yambwiye ngo bo bari gushakisha uwo bakimika, bo bari gushakisha uburyo ki hajya umuntu wabo, noneho utari uwabo ntabwo agomba kuhayobora. Iyi nama nkuru y'igihugu izaterana muri Pentekoste, misiyoni ya Bujumbura, misiyoni ya Kayogoro, misiyoni ya Kiremba, izi misiyoni zose zizaterana. Ariko mu guterana kwazi Imana yambwiye ngo ni nge wimitse. Nimwimika, nimutoranya umuntu Imana itabashyigikiye, mbisubiyemo, muzabona intumbi, muzabona abapfa. Imana yahaze irambirwa ibyo bita agatobero, cyangwa se sinzi uko nabivuga mu rurimi rw'ikirundi mukabyumva, ariko Imana yahaze abantu batobatuba umurimo wayo bitwaje inyungu zabo zitanahuye n'inyungu z'ubugingo muri Kristo Yesu. Imana yambwiye ngo nimwimika atariyo yimitse, mutasenze, mutabajije Imana, mugatoranya uwitatoranyije, mukimika uwitimitse, muzabona akaga kabamanukiye. Kandi Imana yambwiye ngo mwanga guha icyubahiro umushumba wayo, uyu Muhisi nyakwigendera. Imana imuhe iruhuko ridashira. Ibintu yubatse mwagerageje kubisenya birabananira. Ibintu yubatse mushaka kubicisha mu yindi nzira. Yubatse uburyo bw'umwuka, yubaka ishengero ko itagomba kuba ishengero ya Kayizari, itagomba kuba ishengero. Yubatse ibintu akoreshejwe n'Imana, Imana yamushimye kuko yamunzaniye mu nzozi irambwira ngo umugaragu wanjye ibyo yubatse, umugaragu wanjye ibyo yubatse. Uyu Muhisi, umwungeri mukuru wa Pentekoste Kiremba, ibyo yubatse, dore bari kubisenya, dore bashaka kubinyuza habo, bashaka kubinyuzaho inyungu zabo ziri, bashaka kubinyuza mu mahame yabo. Ariko ndi Uwiteka, ntabwo mbashyigikiye, sindi kumwe nabo, ntabwo ari njye ubikoze. Nagira ngo mbahe imburi, mbahe inzamba. Ibintu muri kubaka nimudasenga mwabashumba, murasengera. Nimutegera Imana ngo muyibaze, murasengera. Uko niko kuri. Kandi Pentekoste zari zisigaye zigerageza.
ni pentekoste sepebo by'umwihariko Kiremba, by'umwihariko Kayogoro, by'umwihariko iyi pentekoste y'i Burundi. None rero ko mushaka kwinjizamo Sazari, ko mushaka kwinjizamo Protike, ko mushaka gushyiramo ibiturire, kuko muri gucengana, bamwe bashaka gukora ibi. Niyo mikino nabonye y'isoko ry'imburamumaro, abantu bakinira amakarita mu rusengero. Umwuka w'Imana misho arambwira ngo biriya uri kubona iyi mikino yose abantu bari gukina mu rusengero, umwe ari gushyiraho iturufu agasanga undi ayikuyeho, undi agashyiraho iturufu undi akayikuraho. Nta nubwo bashaka kuganduka ku muhisi, nta nubwo bashaka kuhuza imitima, ahubwo inyungu z'amafi menshi baririye muri iyi shengero, inkoko n'inkwavu baririye muri iyi shengero, inka n'impene n'intama baririye muri iyi shengero, nibyo biri gukina iyi mikino. Ntabwo ari umwuka w'Imana ubashoreye. Iyo biba umwuka w'Imana, niba umwungeri yarayoboye eglise akubaka ishengero ingana kuriya, akubakira uhoraho Imana ingoro ingana kuriya, akubaka popiyarite y'abantu bakijijwe kuriya, kuko iyi misiyoni ya Kiremba ni iya kabiri kuri Kayogoro. Abamisiyoni niho bakambitse bwa kabiri, basa n'abahaguye. Kayogoro ibyara Kiremba, Kiremba nayo ikabyara izindi. Niba umuntu umwe yarakoze mu ntara idateye imbere, mu ntara abantu basubiza inyuma, mu ntara itazwi, agakora akoreshejwe n'Imana, akashyira igikorwa remezo nka kiriya, ukabona abakristo bafite ububyutse nka buriya, abantu bagahanura, abantu bakuzura umwuka wera. Ubu abakristo bose barifuza kongera guhanura nko mu bihe bya mbere uyu mwungeri ataritaba Imana. Byaranze. Aba bantu bayobowe n'umwarimu, ntabwo bafite umwungeri. Ari umukuru ntawe bafite, ari n'umuto ntawe bafite. Ni mu mbwizukuri. Habuze amahera, habuze umwanya wo kwimika, habuze amashuri, habuze abakijijwe, habuze ababisengera, habuze iki? Mwuka w'Imana arambwira ngo ese hari icyabuze? Ubushobozi Yesu yarabutanze, ariko koko uwo bashaka atari we, uwo akagiyeho ntibashaka kwajyaho. Noneho kuko batarabona uwabo ujyaho ngo abone uko inyungu zabo azinjiza neza, ibintu barabikerereza, ibindi bakabidindiza. Mwumvisemo n'umwungeri umwe uherutse gusoma disikuru, bamubajije ibibazo, kandi n'ubu bakibibaza, ngo umwungeri wa kabiri ko atagaragara mu ishengero arihe nyakubahwa mushumba? Yarababwiye ngo ibyo biramuraba iyo yaritaramuye, yariciye, ngo ibyo nje ntibindaba. Abasubiza uko. Abakristo imitima yabo uko ingana n'uko ireha, ntabwo ari abantu bo kubwirwa ijambo nk'iryo, ntabwo ari abantu bo guhabwa ubwo butumwa. Oya, uburengere. Ubundi abakristo ni abana bakwiye guhabwa amata, afunguye n'adafunguye, ariko icyitonderwa, umenya ibyo uvuga uhagaze ku ruhimbi, umenya ibyo ubwira abantu uhagaze kuri karutari, hariya nahera Imana. None musigaye muhahagarara mukabeshyana, kugeza ubwo ishengero ritangiye kugisaba ibisubizo muri politike, abantu bakandika bohereza muri perezidanse, abantu bakandika bohereza inzandiko muri leta ngo ibagire inama. Ngira ngo ibi bintu Uwiteka abatabare, Uwiteka abarenge, Uwiteka abasure. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ari ku ngoma. Haleluya. Izaguka, kandi ni mwe tara rigiye kumurikira iyi ntara, ni mwe tara n'itabaza rigiye kumurikira iyi ntara, muri siyanse zimeni, muri siyanse z'umwuka, ni mwe muri imbere. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Marayika arambwira ngo abantu bakunze amahera bayarutisha umurimo wanjye muri Pentekoste Kiremba. Niyo mpamvu batigeze bimuka, niyo mpamvu bataharaniye gusenga ngo mbarobanurire nkoresheje amavuta ya mwene. Marayika arambwira ngo dore aba bantu bose birukanka ku nyungu zabo bwite, ntabwo bajya bicara hamwe
ngo bambaze bangishe inama. Niyo mpamvu bisunze Kayizari. Marayika arambwira ngo nta gisubizo muzabona muri Sazari, nta gisubizo muzabona muri Sazari, ahubwo buno hagiye kwaduka, buno hagiye kuboneka, buno hagiye kwibonekeza marayika uje kwimika umwungeri kandi uzitambika iri sezerano imbere y'Imana ishobora byose, imbere y'uwantumye wantoranyije akampamagara. No gupfa hazapfa, abangaba bazitambika marayika uje kwimika umwungeri muri Pentekoste Kiremba. Koko amarira yarazamutse agera mu ijuru, amarira y'imitima n'abakristo babo bifuje, babuze umwungeri, babuze mwemu, babuze yageze imbere y'Imana Data n'Umwami Yesu. Uwo muniho, ugutaka, ukuboroga kwageze imbere ya Kristo. Niyo mpamvu marayika yamanutse kubimikira, niyo mpamvu marayika yamanutse gushyiraho ubuyobozi bushya. Uzabwitambika rero avuga ngo njyewe ngo muri leta ndazwi, avuga ngo njyewe ngo natanze igiturire, avuga ngo njyewe ngo urumva ngo nyene ngo kamemu doke vrema jiske Yesu araje. Urya muntu watangiriye indogoba niko nabibonye bigenda. Rero ntagabanyije ntongereye, ndagushimiye wari udukurikiye, ushimiye ikiganza cyiza urambuye ugakanda subscribe, ubashe kujya ukurikirana ubutumwa bwiza tunyuza ku Mbabazi TV 3. Uwiteka guha umugisha. Ciao ciao, turagukunda cyane. Shalom shalom.